njyewe ndi isati sumbura ukerereza mu manzi ndi se wa nyirurugo na bene urugo ku mugonzi w'inyambo niho nakuye umwizihiza biriro ku mugonzi icyo giye mpabwe impundo n'abagore niyeretse abagabo ndiruti ndiruti kurandira umushakamba utagira imbeho mu nda abanyabwoba ntidutabarana amazina bwite nitwa mushinzi imana arashe Amahoro kubakurikiye F1 Rwa TV. Uyu munsi mu kiganiro umuco n'amateka mu mpano yacu twabazaniye umutumirwa no umutumirwa usanzwe za kuri F1 Rwa TV. Tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Tubisanishe n'umuco w'uburere bw'uyu munsi w'uburere buhabwa abana. Yes. Uratangira usuhuza abadukurikiye ndabasohoje nshuti zanje zakadasohoka abaterana ku munsi w'isabato murakaza neza bene data imana ibaho umugisha kandi muzagaruke tujyane mu ijoro hanyuma abaterana ku munsi w'icyumweru roho mutagatifu n'imanukire mu mitima yanyu nkuko yamanukiye mu mitima y'intumwa abaterana ku munsi wa gatanu bavandimwe wa Islam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ikramu li muslimina inshallah ta'ala murakoze cyane rero nanjye ndishimiye ko mu kiganiro ndi umutumirwa kandi usanzwe yes abakurikira F1 Rwa TV babitanze muri comment bagaragaje ko bakwishimiye kandi bashaka kuzakomeza kukubona kuri F1 Rwa TV. Rero niyo mpamvu kuri uyu munsi twifuje kugutumira muri studio za F1 Rwa TV kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko nkuko nabivuze utaganiriye na se ntamenya icyo se yasize avuze. Ntamenya icyo se kuri yasize avuze. Igice cya kabiri mu mpano yanjye. Uratangira ubisanisha n'umuco cyangwa na n'uburere bw'uyu buri guhabwa abana koze cyane reka noneho mbanze mbibwire njyewe ndi isati sumbura ukerereza mu manzi ndi se wa nyirurugo na bene urugo ku mugonzi w'inyambo niho nakuye umwizihiza biriro ku mugonzi icyo giye mpabwe impundo n'abagore niyeretse abagabo ndiruti ndiruti kurandira umushakamba utagira imbeho mu nda abanyabwoba ntidutabarana amazina bwite nitwa mushinzi imana rashidi wa kanyambo ka kagabo ka nyirakaburi wa muvunyi wa nyamvura nyamvura wa muhire muhire wa kabindo kabindo kakura umusindi ndi umusindi utari umusigano ndi umugabo utari agaharo ndi umusore utari igikangisho nshimishwa nuko ndukonsa ndi konseka ninjye mugara w'ingwe uko niko nitwa ibyo bivuze iki rero bivuze ko umwana w'ubu mu kiganiro warutangiye umbwira cyangwa se umbaza agombye kugira uko yigishwa akagira ukorerwa kugira ngo azamenye cya gikingi cyase hanyuma amenye kandi n'icyo sekuru nyine yasize avuze sekuru yasize avuze iki ise abwira icyo umwana we uyu munsi wa none ahangaha iyo tubisanishije n'uburere bw'iki gihe usanga uyu munsi ababyeyi benshi batita ku bana babo ndetse naho usanga abana benshi bari mu muhanda ariko kandi wajya kureba ugasanga icyo umuntu ashyize imbere cyane ni ugushaka amafaranga gusumbya uko amenya uburere bw'umwana we rimwe na rimwe umwana yamusigiye umukozi rimwe na rimwe umwana yamusigiye uwo bavukana rimwe na rimwe ugasanga umwana arimo ararerwa n'undi utari se cyangwa utari nyina iyo ugiye rero kureba usanga ubwo burere bw'uyu munsi n'uburere bwo mu Rwanda rwo hambere ariyo mpamvu uyu munsi usanga urukundo rugenda runagabanuka ariko nyamara umuntu aho arimo gushakira igisubizo ntabwo ariho kiri igisubizo kiri hehe igisubizo cya mbere kiri ku burere kuko iyo ufite uburere ufite discipline ufite discipline na mwarimu kwigisha mu ishuri cyangwa kwigishiriza umwana icyo gihe abona aho hera wa mwana aramwumva wa mwana usanga afite umurongo mwiza kubera iki yavuye mu rugo hari ibyo yigishijwe agiye kugera no mu ishuri bamwongereho ibindi ariko nabyo bijyanye
n'uburere. Rero uyu munsi umuntu udafite uburere ntabwo ushobora kumubaza ngo sogokuru wawe yasize avuze iki. Hari no kutamenya ngo sogokuru ninde. Noneho uyu munsi umwana urava ngo ni kaka. Mbisanisha nibyo. Rese umuntu niba atazi isano afite urumva azagira gute ntabwo yizi akeneye kubanza rero kwimenya. Ibyo rero nk'umuyobozi w'itorero ndangamuco imanzi muri rusange iyo mfasha abana b'imyaka itanu nkageza ku myaka 40 buri uwo ari we wese ngerageza kumugenera isomo rimukwiye mu cyiciro arimo kuko hari n'abantu bagejeje muri iyo myaka ariko batigeze bahabwa uburere bw'ibanze ugasanga nabyo biragenda bitwangiriza wa muco tugomba gusigasira ariko mukuri ababyeyi banyumva abana bankurikiye bagomba kugerageza kumva kandi kumvira kugira ngo tugire u Rwanda rwiza kandi twifuza urakoze tugiye guhera nko ku mwana w'imyaka 7 wavuze ko utoza abana batoya tugiye guhera nko ku mwana w'imyaka 7 niki n'izihe nyigisho yahabwa yagenerwa kugira ngo umwubake kandi umugiremo umuntu muzima uzagirira igihugu akamaro umwana w'imyaka 7 mbere yuko ajya mu ishuri mu gitondo agomba kubanza agakaraba mu maso iyo amaze gukaraba mu maso urumva imyaka 7 atangiye gushaka gusobanukirwa ariko ntarasobanukirwa bivuze ngo urukundo utangira kumwereka muri iriya myaka ruzatuma gukunda igihe kirekire ni narwo azakuriramo iyo amaze gukaraba mu maso umusaba ko asenga Imana kuko umwana muzima agomba gusenga iyo amaze gusenga ugomba kugerageza nibura wowe nk'umubyeyi ukagira akantu muha ko kurya cyangwa ko kunywa kugira ngo n'ibyishimo bigere aho bituruka buri iyo uzumva nawe mukuru gishonje ntabwo ufite ibyishimo bityo rero niyo mwana agiye mu ishuri mu gitondo ugashaka yuko bamushyiramo iyo mibare icyo cyongereza n'icyo gifaransa gikomeye kandi mukuri urwungano ngogozi ntabwo rurimo gukora muri iyo bumuhemukira ntacyo ashobora gufata njyewe rero ubwo ntera ku wanjye uko ngombye kuba mbigenza ni uko nguko hanyuma nkanamutuma kugira ngo abashe kuntumikira ibyo rero tumaze kuganira ndamubaza waramutse gute bundi ndumva ameze neza nta hantu wumva ubabara ahubwo atari ko wenda nshobora kuba ndibwa mu nda akamenya ko wenda ari inzoka akanini k'inzoka kagomba kuba kari aho hafi nk'umubyeyi buriya ntabwo wihutira kwa muganga gusa kuko ugombye kumenya mbese mu cyumweru ubuzima bw'umwana wawe buhagaze bute mu cyumweru apana mu kwezi kugira ngo umenye ngo ubuzima niba bukora neza aragira gute arakurikira icyo mubwira rero kinini ni ikihe ni ukumenya ngo mbe witwa nde akakubwira uturanye nande se wicarana nande mu ishuri se wicara ku ntebe ya kangahe se ibyo ntabwo bisaba amafaranga abantu ibintu byose babishyize mu mafaranga uko umwana agenda gusuza ndetse ni naho umenya ko ashobora kuba afite n'impano nawe mu mpano yanjye rero uyu munsi n'uyu mwana nshobora gutahura ko afite impano nziza kandi azagira gute uko ugenda umuganiriza rero uramubwira uti ejo tuzajya gusura nyogukuru wawe akakubaza ati se nyogukuru ninde ukanamubwira hari umubyeyi ubyara mama we hari umubyeyi ubyara se agomba kuba yitwa nyogukuru cyangwa sogokuru iyo umujyanye mu zindi ndimi uba urimo kumuvangira banza umumenyeshe unamumenyereze ikinyarwanda cyacu cyiza amenye amasano ejo namara kubimenya uzamwongereraho no kuvuga ngo noneho nyogosenge ninde nguyu nyogosenge bakubwira ko mupfane uko ugenda umusobanurira nawe ejo azabisobanurira abandi bizarangira rero amenye noneho igikingi ni iki
cyase irembo ni irihe umugenderano ni uwuhe ese cyanze icyo kivuga ngo iki ibyo byose nibyo ngerageza kwigisha kuri uwo mwana kugeza uko agenda azamuka tumaranye imyaka myinshi bitewe n'ababyeyi be bimuviramo ubuzima bwiza kandi ndabafite benshi ubu navuga bafite ubuzima ufite umuco kubera yuko tumaranye imyaka myinshi nanakwishimira ko hari icyo mba nakoze muri icyo gihe na amahirwe menshi kuri uwo mwana ubasha kwigisha kuba yakubonye ariko hari n'abandi bana bakeneye kugira ngo bigishwe n'ababyeyi babo ababyeyi babo babakorere ibyo byose bababwire amateka bababwire abanyirasenge buri kimwe cyose bakibabwire ariko ugasanga nk'umwana agiye ku ishuri mu gitondo saa 12 atashye saa 12 za nimugoroba papa we ageze mu rugo nka saa 5 cyangwa saa 6 z'ijoro na mama we ageze mu rugo nka saa 4 ugasanga umwana ari kumwe n'umukozi ese ubwo burere yabubonate urumva ni cyakibazo nahoze nkubwira yuko abantu aho bashakira ibisubizo atariho biri umwana wa wamwiriranyijwe n'undi mwana yiriranywe n'undi mwana aho tahiye naho usanze yasinziriye uraza kumuzindura saa 10 z'ijoro akaraba kugira ngo saa 11 yageze mu ishuri ubwo hari imodoka zibatwara no kuvuga ngo umukozi yamufashe amujyana mu modoka yego yamukarabije ariko ntubizi niba ntago ubwo burere bwakuzura icyo ababyeyi babigenza batyo bamenye ngo niyo ushaka n'amafaranga uzabona amafaranga ariko ntago uzabona umwana ubu rero muri kino gihe ntago ndabwira ngo bareke gukora ariko ndababwira ngo iminsi y'icyumweru ni 7 niba ufite iminsi 5 cyangwa 4 yo gukoramo akazi utaha bageje gerageza ushaka iminsi nk'ibiri uzabona mu mwana ku buryo burambuye akwibonemo ni nayo mpamvu urukundo rwawe nawe ubwo urimo urarwangiza hakiri kare ibyo azumva azabyumva ku bw'itegeko wamuhaye ariko ntago azabyumva nk'urukundo agukundamo bityo rero hari ugushaka amafaranga ariko unashingira no ku burere bw'uwo wabyaye ni nayo mpamvu dufite igihugu cyiza kidushishikariza kuvuga ngo ni mubyara we mushoboye kurera mubyare abo mushoboye kurera abantu bitekereza ibintu birebire cyane ibintu biroroshye ahubwo wowe nyebyo ushobora no gusanga za saa 5 z'ijoro utari mu kazi ahubwo uri mu kigare cy'abandi urugo rwawe urashaka ko rubaho nk'urw'undi kandi ntabwo ari byo ufite uko urwawe rugomba kuba ruriho n'urundi rufite uko rugomba kuba ruriho ibyo rero mukuri nakwishimira yuko buri mubyeyi wese atangira kumva ko ari inshingano zo kuganira n'umwana we kandi akamuba hafi akamuba bugufi bityo bikarangira wa mwana nawe hari izindi mpanuro azaha abandi erega buriya abana nabo iyo bamaze kugenda bakura baganira uko bagiye barirwa ko ntago yibagirwa icyamubayeho cyiza cyangwa kibi niyo mpamvu rero kubwira ngo mbese uyu munsi uratekereza yuko abantu bose umubare mwinshi dufite mu gihugu batahayo masaha ntabwo ari byo rwose hari abantu benshi bazi neza kuri timetable yabo hari amasaha aharira urugo rwe ndetse hari n'abagabo bumva ko gutaha kare ngo ari ubuganzwa hoya ntabwo ari ubuganzwa ahubwo uyu munsi niyo mpamvu bakubwira ngo ukurusha urugo akurusha umugore n'ukurusha umugore akurusha umutima w'urugo akurusha n'ubukungu n'ubutunzi kuko usa neza ariko ushobora kugenda ufite intimba kubera ko nta rugo ufite usibye n'umwana n'uwo murufatanyije ntubona uko umuganiriza nacyo ni ikindi kibazo turimo turabona imibare izamuka cyane y'abangavu baterwa inda ndetse bakanduzwa n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ariko akenshi tubona biterwa n'uburyo baba bataganiriye n'ababyeyi babo
cyangwa nk'umubyeyi w'umugabo agaharira uburere bw'umwana akavuga ngo ni nyina uzajya ubureba. Ese ni iyihe nama wagira nk'ababyeyi uburyo watangira gusobanurira umwana bijyanye n'imyororokere ye kugira ngo azamuke ari umwana mwiza ari umwana muzima uzi wagirira akamaro igihugu cye? Icya mbere babyeyi inshuti zanjye nkunda abo tuva indi imwe abankuriye n'abo nkuriye nimubanze mumenye yuko imbuga nkoranyambaga zirimo kutwangiriza urubyiruko ntabwo izinda rwose ngewe ndabihamya ndanabivuga ntago zituruka kuko abana ari uburere bubi bahawe n'ababyeyi babo ahubwo niki n'imbuga nkoranyambaga mwabahaye umwanya wo kuzikoresha bakazikoresha nabi bityo bakanakopera ibikoperano bibi kuko nigize nganira n'abantu bamwe baturuka mu bihugu by'Uburayi nza gusanga mu ndangagaciro ziranga igihugu cyabo bo urugero ngo nk'abanyamerika buriya gukoresha imbunda n'umuco wabo abashinwa nabo cyangwa n'abandi bantu bo muri ibyo bihugu ngira ngo bisobanure cyose sinajyayo bavuga yuko nabo umuco wa karate ari umuco wabo sana no wowe ntujya kwigana karate ukigana imbunda kugomba kwica ukigana noneho ni naho hava ngo abo bantu bitwa ngo batinganye sinzi waba uko babita ariko abantu baryama n'abahuje ibitsina niho biva ntabwo ari mu gihugu cyacu ibyo bintu rero umwana wawe najya kubyigana na ukabimushyigikira mwamushyiriye televiziyo hari wamuguriye smartphone urumva kuri umusirimu nyamara ya smartphone nta nubwo mukurikirana muvuge ngo hari ko mu minota 30 mu isaha imwe muri ebyiri amara ayimaraho ari mu biki ntabwo ubizi ibyo rero ni ikibazo nakangurira ababyeyi kugaruka noneho uwatakaye yatakaye ariko utaratakara cyane nagaruke aganirizwe iyi imbuga nkoranyambaga namenye kuzikoresha neza mu buryo bwiza kuko twebwe ntabwo dufite igihugu kibi hari abandi bafite ibihugu bibi bifite imico yabo itari myiza ariko dufite umuco wacu mwiza kandi nishimira neza yuko dushobora kugira u Rwanda rwiza kuko dufite n'abatureberera nawe reberera umwana wawe murakoze cyane urakoze cyane yesi ku kiganiro cyiza utugejejeho tubwira abakurikiranye ku F1 Rwa TV ko tuzajya tubazanira umutumirwa yesi ndetse n'abandi batandukanye tuzajya tubazanira kuri F1 Rwa TV kugira ngo tubashe kumererwa neza tubashe kumenya ibintu bigiye bitandukanye murakoze cyane rero naho ubutaha.